Muraho neza, amazina ni Zebedaya Richard, ndi umuririmbyi wa gospel, ndi mu marushanwa ya Moriox Music, kunshyigikira ukantora ni ukujya kuri channel ya Moriox, hanyuma ukarikinga video yanjye, ugakomantinga, hanyuma ugakora na share. Murakoze cyane, God bless you. Umuhamagaro wawe Satani nifuza kuhishurirwa Sengiye mana yawe iguhishurire ikigushakaho Hariho byinshi byakuyobya ukibwira ko inzira urimo ariyo kandi nyamara atari yo nzira Imana ikwifuzamo Sengi Imana yawe iguhishurire inzira nyakuri Sengi Imana yawe iguhishurire